Yesu nashimwe cyane nongeye kubasuza mwese aho muherereye mu bihugu bitandukanye muri Amerika, muri Canada, mu Bubiligi, mu Bufaransa, Burundi, Uganda ndetse n'aha mu Rwanda dukorera. Ndanezerewe kongera kuboneka imbere yanyu tuganira ijambo ry'Imana. Imana ibampere umugisha kandi mukomeze gufashwa n'ijambo tubagezaho. Kadusenga Imana. Mana data twese, bana natwe mu ijambo, kandi umwuka wera yegere umuntu wese ugiye kumva aya magambo. Ukore ibikomeye, utwiyereke muri uyu mwanya. Umuntu wese uzumva ijambo ryawe yumva aricyo rikoze mu bugingo bwe, kandi ugaragare nk'umunyembaraga kuri buri muntu wese ugiye kujyakira. Urakoze kubanye natwe, ukaduha ibihe byiza mu ijambo, kandi ukatunezeza mu izina rya Yesu. Amen. Imana ibahe umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana, ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Luka, ibice 19 uhereye ku murongo wa mbere kugera ku murongo w'icumi. Aravuga ngo Yesu ajya i Yeriko arahanyura, nuko hariho umuntu witwaga Zakayo, yari umukoresha w'ikoro mukuru kandi yari umutunzi. Ashaka kureba Yesu ngo amenye uko asa, ariko ntiyabibasha kuko abantu bari benshi kandi ari mugufi. Arirukanka ajya imbere yurira umuvumu ngo amurebe, kuko yari agiye kunyuraho. Yesu ahageze arararama aramubwira ati, Zakayo, ururuka vuba kuko uyu munsi nkwiriye kurari wawe. Yururuka vuba amwakira anezerewe. Abantu bose babibonye barabyivovotera bati, dorere agiye gucumbika ku munyabyaha. Urongo munani. Maze Zakayo arahaguruka abwira umwami Yesu ati, dore databuja, umugabane wa kabiri w'ibintu byanjye ndawuha abakene, kandi umuntu wese nambuye ndamuriha kane. Yesu aramusubiza ati, uyu munsi agakiza kaje muri iyi nzu, kuko nawe uri umwana wa Aburahamu, kandi umwana w'umuntu yazanwe no gushaka no gukiza icyari kizimiye. Imana nihimbazwe. Yesu nashimwe cyane, nejejwe no kubana namwe tuganira aya magambo, kugira ngo uyu mwanya yubake ubugingo bwawe kandi agire ibyo akora muri wowe. Aya magambo dusomye atweretse ibyo umugabo witwa Zakayo. Uyu Zakayo birivuga ngo yari umukoresha w'ikoro, yari umutunzi, ntiyari umunyenzara, ntiyari umunyabibazo, yari yihagije mu byo akora, yari afite amafaranga akwiye. Ariko umunsi umwe aza kumva amakuru ya Yesu. Haleluya, Imana ihimbazwe. Yumvisha amakuru ya Yesu, ndimo ndabireba afata ibyemezo, ndimo ndabireba yakurusha ku kazi. Havuga ati, ejo ndashaka kujya kureba Yesu, ndashaka kujya kubonana na Yesu. Mana ishimwe, akora urugendo. Uyu munsi wa none abantu benshi inyota yo gushaka Yesu ntayirarimo. Iyo babonye ibyo basabaga, iyo babonye ibyo bifuzaga, umuntu ajya gusenga afite ibyo akeneye, ariko iyo abibonye biba birangiye. Uyu Zakayo ntabwo yajyanywe n'inzara, uyu Zakayo ntabwo yajyanywe n'amadeni, uyu Zakayo ntabwo yajyanywe n'ubukene. Yaravuze ngo, uyu mugabo witwa Yesu ndagomba kumubona. Anishimwe, ndarahaguruka mwaragenda agiye kumushaka. Bikava ngo mushakashake uko mwamenye ibyo umwami wacu ashima. Ngo ageze mu nzira aho yagiye, aho arimo agenda kumushaka, ngo yumva abantu benshi cyane bari kugenda bavuga urusaka ari rwinshi,
arabaza ati ko numva abantu benshi ibyo ni ibiki baramubwira ngo ni umugabo witwa Yesu abamukurikirana benshi cyane reka nkubwire ndajya nkubwiye ko abantu bakurikira Yesu ari benshi ariko kwe gutandukana nabo nijyo jambo nkuzani uburyo we wamubona kuko abamushaka bo barahari benshi cyane haramushaka mu buryo nawe urabizi mu mpande enye z'isi ariko ngo Zakayo byumve ravuga ati none ko numva abantu ari benshi njyewe Yesu namubona gute njyewe Yesu namugeraho gute haleluya biratubwiye ngo imbere yiwe muri uwo muri iyo nzira ngo hari igiti cy'umuvumu ngo aracyitegereza ntiyarebye umubyiruko afite ntiyarebye ku butunzi afite ntiyarebye ku cyubahiro afite ngo arafata umuvumu arawurira haleluya ngo agera hejuru ariko ashaka kubona Yesu birikambwa ngo nkunda bankunda abashakana umwete bose bazambona ngo ageze hejuru haravuga ati uko biri kose Yesu ndamubona umusatsi Yesu ndamubona ubutwe Yesu wenda ndaza kumubona amaso icyamagurukije ndagomba kubona Yesu nicyo nshaka ndagomba kubona Yesu mbega ufite inyota yo kubona Yesu n'ufite iyo nyota humura Yesu nashobora kukurengana Yesu nashobora gutambuka abonye ufite inyota yo kumushakisha iyo umushakishije amubona Imana ihimbazwe haleluya bego amaze kucurira nibo ndabona ukuntu byakoze ku mutima wa Yesu aho yarari arabimenya ko hari umuntu uri igiti cy'umuvumu ashaka kumubona naravuga ngo nanjye nimpagera ndamuhamagara mwereke ko nabimenye ko ari kunshaka nawe urashaka Yesu uramubona nawe urashaka Yesu uyu munsi uramubona umaze iminsi umushakisha n'amasengesho wasenze ugiye kumubona upfa ko aramushakanye umutima wawe wose ukemera kuri uyu muvumo biratubwiye ngo nuko Yesu ahageze ngo bagiye kubona babona arahagaze ubundi Yesu yahagaraga agiye gukora ibintu bitatu yahagaraga icya mbere agiye kuvuga ubutumwa bwiza icya kabiri agiye gukiza abarwayi icya gatatu yahagaraga agiye kugaburira abantu ibyo kurya ngo ariko babonye ahagaze abari bari kumwe n'abati buriya tugiye kujya abandi bati mureke imbere hari ikimuga abandi batagiye kwigisha ngo babona arebye hejuru haleluya ngo arebe hejuru ngo arebye hejuru ngo ahitamagara ngo Zakayo nakubonye ucurura umuvumu ugituruka mu rugo ugituruka aho wari uri inyota ufite icyo ushaka icyo ukeneye nakubonye humura ururuka vuba ndarari wawe Yesu ararari wawe Imana ihimbazwe kandi yarari wawe ibintu bitari guhinduka birahinduka imbaraga z'abarozi zirapfa imitego y'abantu ivaho nanjye ndavuze ngo wowe ucyumva uri kumva amagambo hururuka muri ibyo urimo Yesu ararari wawe Mani himbazo ngo yururuka vuba ngo amwakira anezerewe kuko ntiyari azi ko Yesu amuza amazina hari igihe nawe umushaka ugateko Yesu ibyanjye urabizi uburanzi koko ibazo nyuramo nuko uburanzi amazina yanjye ariko ndagutangariza ko yazi najya indi baguhimbye urakana gato ararize ngo aramuhamagara avuga ngo Zakayuruka ngo yuruka anezere aramwaki ibintu yakoze rero nawe nifuza ko wamenye ukazabikora icya mbere yayigize umutima wa kunyurwa iyo wahuye na Yesu ugira umutima unyurwa unezezwa n'uko umeze unezezwa n'ubuzima urimo kandi ukwizera ko ejo wawe ari heza ukizera ko bishoboka haleluya lebelela zote pestakize hari abantu benshi bavuga ko bahuye na Yesu ariko ntibagire kunyurwa
ikigaragaza ko yagize umutima unyurwa ni uko yabonye afite ubutunzi bwinshi ariko mbere ntabyo yabonaga ngo ahita avuga ngo bababwire icya kabiri cy'ibintu byanjye ndagifashisha abakene icya kabiri umuntu yahuye na Yesu agira urukundo iyo umuntu afite Yesu agira urukundo abantu benshi barasenga ariko nta rukundo bagira iyo ufite Yesu uba ufite urukundo Yesu yaje ukamwakira ikintu cya kabiri kigaragaza ni urukundo wumva umuntu wese umuku aba ati njye ndatunze icya kabiri cy'ibintu byanjye ndagifashisha abakene ariko kinogiye kugira ngo abantu banasuye n'abarwayi kwa muganga ni intambara ikomeye bari mu nzima kugira ngo abantu kinogiye yikure ikintu afashe mugenzi we mu bukwe afashe umuntu cyangwa yumva agize ishyaka ryo turi mu gihe kimwe Pawulo yavuze ngo abantu bazabakunda imiya ngo bikunda ngo birarira ngo ari ibyigenge ngo ari indashima ariko ibyo ntibigufate ahubwo ugira umutima unyuzwe ugira umutima w'imbabazi ugira umutima w'urukundo ugira umutima woroshye icya gatatu cyanejeje yahise amenya ko ari umunyabyaha iyo umuntu ahuye na Yesu amenya ko ari umunyabyaha amenya ko ari umunyantege nke amenya ko adakiranu iyo umuntu ahuye na Yesu aramenya intege nke ziwe aravuga ngo databuja hari ikintu umenye umuntu wese nambuye ndamuri aka nari umujura nubwo nari umukoresha w'ikoro nari umujura ariko umuntu wese nagiye nambura ndamuri akane ikibazo kihaki wakibaza ko wahuye na Yesu ujya wumva hari ibintu wihanye ukabivamo ujya wumva by'ukuri yava ngo hari ibi nakoze bibi nkwiye guhindura kuva ko ahuye na Yesu Imana itugire neza ariko iyo uhuye na Yesu Yesu yakubwiye ngo mwana wanjye ndarari wawe umutima wawe uranezerwa wuzura amaho utari kugira Imana ishimwe najya nkubwire ngo aka kanya hari umuvumo uhuriye hari ibintu umaze iminsi waruri ariko uruka niba wizeye iri jambo najya ngo wuruke Yesu araje arariwe ariko akaba Yesu araye iwawe by'ukuri Yesu araye iwawe ikibazo cy'imiryango yakwanze nawe uvuka bakwibagiwe byakomeza Yesu araye iwawe business yawe yapfuye ibintu byawe bitakigenda neza byakomeza reka mwifurize ngo Yesu aze arahari wawe Yesu arahari wawe uko kurara muri sarurira kwakomeza izo ntamba zo kudahuza n'umugabo byakomeza cyangwa n'umugore wawe arahari wawe arahindura ibintu arakora ibintu bigahinduka Imana ihimbazwe biratubwiye ngo Yesu abwiye ngo uva kubwira kuko nawe umwe uri umwana wa Aburahamu ndarahari wawe kandi nazanywe mu isi no gushaka no gukiza icyari kizimiye erega mu byamuzanye urimo erega mu byo yaje ashakisha nawe urimo umva kubwire nubwo wagira ngo nturimo ndagutangariza ko mu byamuzanye nawe urimo niyo mpamvu akwemere ko n'umushaka ari burari wawe reka mbabwire undi mudamu nawe washatse sakamubona Imana ishimwe haleluya nubunda ntago njya kwendeja muri ruka iri 18 mbabwira undi mudamu washatse Yesu akamubona kandi n'ukuri yaramubonye nawe n'umushaka uramubona Imana nishimwe cyane 18 18 umurongo wa 43 biravuga ngo haza umugore wari imugongo wari ubimaranye imyaka 12 kandi wari warahaye abavuzi ibintu bye byose nyamara nihagira numwe ubasha kumuvura 44 nuko amuturuka inyuma akora ku ncundo z'umwenda we uwo mwanya amaraso arakama 45 Yesu arabaza ati ninde unkozeho bose bamaze guhakana Petero na bagenzi be baravuga bati erega databuja abantu
abantu barakugose bari kukubyiga nawe ukabaza uti ninde unkozeho Yesu aramubwira ati hariho unkozeho kuko menye ko imbaraga imvuyemo nuko uwo mugore abonye ko adahishwa aza ahinda umushyitsi amwikubita imbere amubwirira mu maso ya bose icyatumye amukoraho nuko akize muri ako kanya Imana ihimbazwe Imana nishimwe uyu mugore nawe ntago ndamuvuga amateka yiwe n'umugore wari wararushye n'umugore warufite ikibazo cyo guratakaza amaraso yaranze guhagarara mwibuke ko icyo gihe uwo muntu umeze nk'uwo yari ikizira ntiyegeraga abantu bari ntiyajyaga mu rusengero urumva hari ikibazo gikomeye mu buzima bwe ariko ngo umunsi umwe nawe ngaza kumva ibya Yesu ngaza kumva imirimo ya Yesu haleluya ngo aturuka mu rugo afite intego akamabwira uko ushaka Yesu bitewe n'intego ufite uzamubona ariko nukina nabyo ntabwo uzamubona aturuka mu rugo afite intego aravuga ngo njyewe Yesu si ngombwa ko mubwira ibyifuzo byanjye Yesu si ngombwa ko andambika ibiganza nigirira amahirwe gusa mbona umwenda we mbona impuzu ze nkureho gusa ndize ko nimukoraho ngacira icyago cyanjye nawe uyu munsi ikora kuri Yesu uracira icyago cyawe ngo agiye ngaraza agasanga abantu ni benshi nakubwiye ko na Zakayo yabonye abantu ari benshi uyu mugore ngabona abantu ni benshi ngo ariko ngo agenda abyigana n'abantu arasesera ngo aragenda akora ku mwenda wiwe biba yatubwiye ngo ako kanya isoko y'amaraso irakama mana ihimbazwe mana ishimwe ngamenya ko mu mubiri we akize cya cyago mbega ko akoze kuri Yesu yagukije iki erega Yesu mukozo icyambira gukiza gukiza icyago cy'icyaha ngo rutakaza ubugingo ngo rutakaza amaraso ngo rutakaza ubuzima agukiza kandi agukiza icyago cy'icyaha n'ibindi byose abigukiza Imana ishimwe Imana ihimbazwe haleluya Imana igushobaze gukora kuri Yesu ahindura ubuzima bwawe ngako kanya Yesu amenya ko hari umuntu umukozeho nubwo bari benshi yarabatandukanye yavuga ati hariho umuntu ukoze ku mwenda hariho umuntu ukoze kuri nje kandi ari ikina ryanjye kwakoze kuri Yesu wamukuye w'iki imyaka umaze uvuga ko wamumenye ni iki wamukuyeho cyemeza ko wamukozeho ngo arabaza ngo ninde unkozeho haleluya haleluya harabaza ninde mwiriteraniro ingana rucya ko muri benshi ninde muntu unkozeho cyari ikibazo kigoye ku muntu wese yasobanukirwa umva neza ngo bose bararebana bose baraceceka barumirwa ngo ariko Petero ngaramubaza ngo ariko databuja ushobora gutinyuka kubaza gute ngo ninde urukukozeho ubona ubwinshi bw'abantu ubona ukuntu tungana n'ukuntu turi gusinikana tukakugwaho na ukabaza ngo ninde ugukozeho icyo kibazo ubaza ubona ukuntu abantu bangana umva Yesu ukuntu yashubije havuga ngo umva mbabwire mwebwe murimo muransunika ariko nabwo mwankozeho tugwije abantu benshi yuko basunika Yesu ngo baramukorera basunika Yesu ngo bari kumuvugira basunika Yesu ngo ni abakristu basunika Yesu bavuga ngo ni abapotere basunika Yesu ngo ni abahanuzi ariko uva nkubwire ukwiye kuva mu bantu basunikana ukinjira mu bamukoraho develela zolopesta kidre helela zolebedegra ukwiye kuva mu mubare nyamwinshi w'abantu birirwa bamusunika ukinjira mu bantu bagukoraho hari
mwabwira ngo mwasunitse mwebwe nimwigeze mu nkoraho birateye agahinda kumara imyaka 30 uvuga ngo ngira itorero n'ibyo aritangije ngo muro bahurahuraga iwanje ngo twavuzaga ingoma ariko utarakora kuri Yesu birababaje kwere gusunikana gusa uvuga ngo ndasunika ndaririmbijwe ijya mbere ariko utarakora kuri Yesu ndagukiza icyago birateye agahinda kwere gusunikana guri guhanura mukavuga ngo no mundimi ariko utarakora kuri Yesu ngakuruhure birababaje ariko uyu mwanya va mu bantu basunikana winjire mu bakora kuri Yesu karamubwira ngo nukuri mwebwe mwasunitse kuva giye kuva mu gatonde ndi kwigisha naki na kimwe kigeze kimvamo mwasunikaga mukangwaho ariko hariho umuntu nkozeho aravuga ngo numvise imbaraga zimvamo kandi uwo muntu arazitwaye ariko mwebwe nakintu mwankuye mwaransunitse mwansunitse nakintu mwigeze mukura kuri njye hakava ngo hariho umuntu untwaye imbaraga yikoze kuri Yesu hari ibintu mukuraho yikoze kuri Yesu hari ubuzima mukuraho yikoze kuri Yesu hari imibereho mukuraho yikoze kuri Yesu hari cyerekeza guha yikoze kuri Yesu amateka arahinduka yikoze kuri Yesu umugabo vaho bw'umuruho n'igisuzuguro kivaho yikoze kuri Yesu aguha umunezero wabuze yikoze kuri Yesu akubakira amateka bene wanyu atari kuzakubakira habere glai langlobe desta zerebere grire hari kuyu musunika nta kintu muvanaho ndangiza nimureke tuve mu bantu basunikana ahubwo tujye mu bantu bakora kuri Yesu tuva mu bantu basunikana ukore kuri Yesu mukure ho ubuzima ukore kuri Yesu mukure ho ubugingo ukore kuri Yesu mukure umukura hamahoro ukore kuri Yesu umukureho ibyiringiro watakaje umaze imyaka myishurira ukora kuri Yesu aguha amahoro abantu bakwimye n'imiryango yakwimye ukora kuri Yesu aguha agaciro abantu bataguha ndi umugabo kubihamya abantu batwimaga agaciro dukoze kuri Yesu hava ngo nzaguha icyubahiro kandi yarabikoze nzakunezeza nzakugendesha amahanga ntabwo navuga inshuro ngendeye mu ndege ku bwa kavukire yanjye ntabwo byari gushoboka sinje kuguha ubuhamya ariko iyo ukoze kuri Yesu birahinduka nararaga mu rusengero ndyama hasi amaze kumamaza 3 abedeklai iyo ukoze kuri Yesu aguha agaciro abantu batari kumubona ukoze kuri Yesu vuga iki se ku bwa kavukire yanjye iwacu wakomeye yabaye umuryango ariko nakoze kuri Yesu imodoka miliyoni 30 kubwa kavukire yanjye n'inzara yagishe nagakenyeje igishumi cy'imbarisi narabuze umukandara wo kwambara ariko nkoze kuri Yesu arambwira ngo mwana wanjye nzagushyira hejuru nzaguha umunezero nirirwaga nakira abantu mu rukiri mu rukiri murahazi hafi ya pade murade pura mu rukiri abantu bose abona ko ndi uwo gupfa ariko mbirwa mbasengera imana ikambwira ngo nzaguhemba nzakwirika reka mbabwire kora kuri Yesu uve mu hamusunika urebe inagukorera kora kuri Yesu uyu mwaka urarangiye urushe uyu mwaka urawushoje urabaye uyu mwaka urawushoje ufite amarira ariko ndaguhemba ndakugura kuri Yesu kandi gusora aya marima y'imyaka myinshi n'umuriro warushye ukaba utagunezerwa n'ibikomere wavukanye n'umubabaro ariko tuve mu bantu basunika ngaho reka dusengane nawe ndakwifuza gukora kuri Yesu ukavamo gusunika kuko yitiriwe kugira neza mana data twe icyubahiro ni kibi cyawe tunezezwa n'ukuri imana tunezezwa n'uko You're not a shark, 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 you're not a shark,